Yuko niyo kwishye nagwabangegera. So Kristo kumushije amaraso. Turebe. Uri kwigirisha se kugira ngo ntakwica. Nayo. Eh? Breka dewe. Nayo. Aya ariko ibyo ntago bikura. Sorry. Man, you are fire, right? For real. Ntago mbikoze mbishaka ariko birambabaje. Iki se? Pazo mu giti se biratubyita iki? Bise rero kuranishe. Good morning, niba uri mu Rwanda. Good afternoon, niba uri ahandi hantu ubwo nyine biri simbizi saa sita. Good evening, niba muri nimugoroba. Nitwa Juliet, nk'uko maze kubimenya hano kuri T.B.T Rwanda. Ndi jenyine uyu munsi, and guess what? We're gonna do revenge. Team Juliet, muri bikunukira rero yadukoreye. Si mu byibuka? Today. Guys, nabonye nuza zanyu, comments zanyu, bamwe bambwira ibintu nazi byinshi. Ntabwo ndi bivuga kubera ko wenda ashobora kuzakireba agahita agessing n'inzamukora ko ntabwo njye ntabwo nzakora revenge irimo nzamwishyura. Nzamwishyura inshuro nyinshi ariko ibitekerezo byanyu narabibonye. Ariko uyu munsi ngiye kumukorera ikintu bita ubugome. Ngiye kumukora ubutindi nako ntabwo ari ubugome gusa. Guys, natekereje ndabasukire namukorera iki koko. Use mubwire ngo bampaye divorce. Ndavuga ntiwapi. Byansuye ibintu byinshi. Ndabasuye mubwire gutera. Mbura ikintu mukorera ariko nza gutekereza ikintu nyine nzi cyamubabaza cyane. Cyane ariko. Ndavuga ati ikintu mbona cyamubabaza ni uko nshaka kumubwira ko nsezeye muri TBT kandi nshaka ko tuyigurisha. Ndamuzi Imana imfashe gusa naze kuba yikarumye kuko ndabizi yuko byamubabaza cyane. Guys, nashatse umuntu w'umushuti wanjye mpereza email y'akazi, nshaka kumbwira ko nabonye akazi ahantu kure kandi ko byangora nyine komeza gukora TBT nako nkafatanyije. Ariko icyo si ikibazo, ikibazo gikomeye ni uko nshaka kumubwira yuko tugabana TBT cyangwa tukayigurisha nyine tukagabana ibyavuyemo. Guys, since I'm to replacing a camera, tujya gushaka nyine ukuntu sizi ukuntu turi bigenze kugira ngo nyine ntaze kubona kamera. Ariko keep in touch, jana pazo tujya kureba ukuntu twashaka ahantu dushyira kamera kuko ntago araza. Nazindutse nyine ko twavuganye ko turi bukari saa yine, ngiye mpagera saa mbiri na pazo namubwiye tujya kubitegura. Then man imfashe munsengere prank yanjye ikore. Guys, reka tujya gushaka ahantu dushyira kamera ku buryo atayibona. Ubwo muraza kwibona turamutegereza, ubwo niba ari buzasangaye ntabwo tubizi, ariko naza ubwo namwe muraba mubireba. Ndashaka kumwereka iyo email, hanyuma nkahita nishariza nkamubwira yuko agomba kuma share zanyu cyangwa tukagurisha TBT. Keep in touch. Twabuze ahantu turi butereke kamera kugira ngo atayibona. Semo kabyarana cyangwa pazo urira mu giti turebe. Suzi kurira utayimena urira ariko ngo birasaba kujya mu bushori shori busa hano atari ukubone nehe mwuka byara. Oya aranyirwa munyuza kuriya nubwo akunda sibyo hariya. Ye ubusa uhagaze se icara turebe. So, we're not going to go to the future. Save as an academic. Go half at the very new river one. I'm going to go to the city. I'm going to go to the city. I'm going to go to the city. Najya kuza bigara cyari kare nese umuntu ibuze saa yine fata turebe. Guys, ahantu ndimo kubatembereza ni muri iwacu plus 250. Mwabonye ko hari amahumbezi we. Look,
ibiti bitanga umuyaga kimwe muri byo rero nibyo turimo kwifashisha ego cyangwa rye kwicara ndebe kumbona okay guys mbona ko ari operation okay nitiri kwaza harisha yes we saraza yeto yicaramo mazu hano nuko nakubona koko ndabigenzana ibye ryawe se Nasubu na kuno akigiramo hejuru we. Hako na hantu wabona wicara hejuru aho. Bo, ntakere bwo bumanutse urasubiramo naza ku nitubonaje. Guys, uto mutegereje gusa mumve ngo mfite ubwoba kuko mvumbuye. Hafuta imena wakanyago. Ehcho. Sawa. Ubwo yo maza tutangira gusubira n'abayaje bwo muzabibona nako murabibona nko muzabibona murabibona ariko mfite ubwoba mva mana ndashaka ko prank yanjye ukora pe espazo arambiye ngo araje nyine ko ari hejuru mu giti eraje ubwo you just sana nako nakiri kumubona turi kumwe agiye kumuza Ndebizuba n'ukuru kumwe. Akererewe imvura yabyutse uva ku kinamba. Yego ariko yagwi wanyuze. Imvura yabyutse uva ku kinamba none. Shani sawa na pose kataraza n'undi wa. Ubura wampamagarira gice. Umpfa iyi imvura yinyi. Ahubwo nandi yo kongera kwagwa. Murashoboye. Okay bimeze bite? Ni sawa. Cyo I have good news. Good news. None. Kumba mbono utabwira ati harimo nakantu urimo urananuka eh wananitse cyane urabyo suri kibazo wajya ngo nago te gukora bimwe ati niande nese telefone yande niande nabonya kazi we bari kugisome neza n'ukwinjisha telefone ni namagana hese so kuta namagana hese shabebe nabonya kazi ariko ufite ikibazo nyine nahagana he first of all ngo tubinywere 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 umusaruro wa ibiri nuko gihe bwa bugahembwa nahandi sibye ko wacu ari inyatsi ndamubwira nyine nabonye nusa ni muri UN ariko ni mu nkambi urumva ni kure cyane so zadukora gutugo nyine nibyo nshaka kubwira kandi urabona ko nawe ni deal utaka utakanga aba yari wowe mfana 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 ufite ikibazo nako nakubaza akora ku TBT that's why nashaka kuza mbere yuko pazaza tukabiganiraho tukareba umwanzuro twafata Nisumva nayo ankorera niba ari kirehe nkakora ikirehe nkaza na gukora ni kigali ni permanent ni ibintu byinshi ni contrat ariko urumva niba ari mu mwaka umwe cyangwa ibintu se ubu ngubu sinabona ukuntu nkora nkore no kuri TBT ndumva buretse gatoya buretse gatusha nyine nibyo nshaka kubwira so uragira uti none se ushaka kugenda ntago twajya dukora ibiganiro umunsi umwe ubundi ukeka ari ibiraka nta kazi k'umunsi ku munsi nshobora no kwimuka n'umuryango wose so navuze rero reka nyine nze kubikubwira hakiri kare nsezere
nini sigane TBT ariko ndashaka kumana share zanjye. Urimo kujokinga zibyo share zizihe se share. Zihe muri TBT. Ushaka izi share. Nese keshaso kuvuga yuko igihe cyose nakoreye nyine tundi bugende just like that. Yego. Nese hari umuntu kwirukanye. Hari umuntu kwirukanye tuvuge ngo barakwirukanye genda baguha ibyo wakoze ibyo wakoreye TBT nira anytime uzagenda uzagaruka uze usanga ibyiwawe bihari ikibabaje nuko nta nundi muntu nabona twakorana ngo ikumwe uretse gato ngo nta muntu nyirukanye wow namara kwirukanye none se njye hari umuntu wampaye akazi kuri ajya kunyirukana nubirishwe Nese TBT waduhaye akazi yandi kubyumva nkuko nanjye nta wampaye akazi. Nese ari ukubwira. Nese ubugiye kuramo sheze zawe. Nyende kubaza ubu ngubu ugiye wowe. Nyine wabyemera tukagenda just like that. Ntabwo twabivuganye. Tujya gutangira ntabwo twabivuganye. Bavuganye cyikire. Dakoza bisi ni babaya. Tujya gutangira ntabwo twavuganye ko ntagira umuntu ugenda. Reka mbikwibutse maybe ko wabyibagiye. Twavuganye ko umuntu nashaka kugira umuntu ugenda sibyo azayisiga akagiye nese sinyisize eh urayisize of course ngenda ashaka kugira ngo none se kugenda unavuga ati Claire in case ugiye kwiga cyangwa ubonye chance yo kujya hanze rwose nakubwira iki uzayinsigire nambwiye ati cyangwa nta nikibazo na bro wawe yaza kansimbura ibyo ntabyo twavuze nanje ntayo ntwaye ariko icyo nshaka nose nukura mu shares zawe nubwo no it's okay I will give you time no it's okay nago nanje nahita mvuga nago ndu umuntu utagira umuntu kuburyo navuga ngo Claire ngushaka amafaranga naye this time you just work sibyo ukore at least umbwiye uti nyuma y'igihe kingana gutya nge nzaguhereza iki shares kuko ndaye gusigiye none se tujye kwandisha maya DBC 50-50 none nje ne nyine tu nk'umuntu tagize kintu kimakora naje aho TBT yagaze ushaka angaya naje si ubwiye none ayagaze se niza birejo kandi ugiye nzakomeza gukorana nande uzamusha nese ubu ngo ubu mfuye none TBT itiva ego eh none se wowe ugiye no kuvuga ngo TBT yagarara nimba ngiye tuzabona nundi cyangwa sorry uzabona undi ushaka angaya se sheri Okay, wereba webanze ukore. Nyine nawe urabizi kwihagaze. Oya urabizi kwihagaze ushaka iki? Ushaka nga. Okay, fine. Subuze ngo na amafaranga hari. Subuze ngo na muntu umwe wabona mukorana. Ntawe. Bon, ntago ari uko yabura ariko nka umukuntu twakoranaga bond yari iri hagati yacu. Fine, reka tuyigurishe. Uvuze? None. Niba nawe ndi muntu mwakorana niba nta amafaranga ufite yo kumereza reka tuyigurishe then tugabanemo kabiri niba wa uri bushinga indi cyano simbizi cyangwa se uvuge tuwo yigure uyisigarane no it's okay none se kereka amaze nkubwira ubwo kuratekereza ugasanga njyewe mutamba nibyo nabiriye kano kazi napfa kugenda just like that nta n'igiceri nta n'imerekeza nkabisiga tu nkagenda ego Mbese Juliet ufashe umwanzuro wo kusiga? Ese ndagusiga nje? Nese kire, aha buretse gato, ubu wabonye akazi ntabwo wagenda, tujye tubwiza gukora. Nagenda ariko ntabwo TBT nayo ihara gutyo gusa. Hanyuma ukayikorera iki? Ok, mezi igitekerezo cy'ikintu nakora. Mbwira icyo nakora, kuko nge ntabwo nzujya kubona umwanya wo kuza gukora ibiganiro. Si byo. Ujya gukorera hehe? Kirehe, nakubwiye ni Kirehe mu nkambi. No wenda wiba baracye okay iyo nza biza gushoboka nari nawenda nari kugushakira umwanya ariko ntago byashobotse n'ibyo byo kunshakiramo umwanya ariko ndumvaga ko wagashatse uko twakora kuhese cyane ko mana abantu barakenera none se nyavuze ko nazagukenera kre nzagukenera nakizatuma kizahinduka aho gucyo nakubwira ntago numvaga ko wafata umwanzuro ngo mugurishe None se ujye tubigenze gute urambwiye uti nta amafaranga ushaka kumva sibyo arimo juri ariko TBT ifite amafaranga none se kangwa wenda ubu ntaya hari none se dushize cyane wese ngubaze ntaya hari ngende nkore ngukorere uzaza nkorere lili ariko kre betse gato ngubaze none se uzabuhari aha none se nese igihe twakoranye turi babiri shares ziri he wow nkorere ubu se okay tufungura cyane uyu munsi none aha none uko ari byawe
uno kuvanguza mbese amafaranga uzabo maye no kungirira imuwe no kugira urukundo uzaba uri kunkorera no kuvanga ntacyo nakimegeza nkora kuva dutagiye tibitigo ndabivuze nese uvuze iki muri bacyo uvuze iki ndabivuze ko ntacyo nakimegeza uko wese ubandura wenda amatwi yange yapfuye sobanura ndakubwiye ngo ubaho tugejeje share zizawe niba uzishaka zifate ziri heze urambira ngo tubanze ngo it's okay du selling sibyo none bidashaka ko tugira tugabane nta kibazo reka tuyigurishe ntibavuze n'undi kutashobora kwikorana tugabane kabiri shamuta nta mwanzuro nari nta yaba kugurisha yaba kugushya zizo ngirangura nabizi ko nazirimo nta kimwe ndi bukuru buvuza ngo iki aburetse gatoya mbabarira okay nta kibazo ndegurisha uzaye gurisha nubonye aho sinyatire yange bureka se ngende kandi nese ugiye nje nshaka kugira ngo mpereze umwanzuro mbabarira kamere zitazamukira ahantu mbabarira nese kamere za kukirinjye nago mvuga ari big deal n'undi wavuze ko nawe ndi umuntu mwakorana ngo mushobokane reka rero tuyigurisha birangire nese uguri kuri Spanish mu byo kwituvugishije ukuri eh kare mwanafata umwanzu byo birangire ahubwo giye ifite kugenda mu kimwe rugitaha so ndashaka ko bige ngenda byarangiye cyangwa se yakundi umuntu mukorana okay ntacho okay sawa sawa reka nkubwibetse kugira ngo ubwire ndi mwanzu sibyo police se wumve reka dushaka umuntu mukorana sibyo then njewe mujye mukora ku kwezi tugabane sibyo uwaye gwase ubwo ukayijyana ko numva wikunze cyane nikunze nyikuyitware nijyane heza koreshe wese uri kuyema ngo nyikoreshe iki nijyane heza nezi nyenze njya gukora mu mwambi zajya fata mu gukora akakavi ubwo wanabona yo views nyinshi wayiguka ijyana ako kukiri kwifata nange ntaga icyo navuze seve ntaga icyo navuze nese kuri kunyita wisi oya nanjye nakubaje nuko nanewe kunsubiza wowe wagenda just like that for real sha cyane pe kuko nanabikwemereye atari n'ibintu kuko nta n'umwe wapangaga kazagenda ni ibintu twari tuvuze gutyo ni nawe wizana icyo gitekerezo umbwira ati in case bigenze gutya na gutya wabikora he iki nakubwira ati mu gihe umwe yumva arambiwe cyangwa ashaka kugenda azaharira undi ibyo ntabyo twavuze ah ushaka ko nguharira ego ndi kukubaza ntabyo twavuze ndi kubihimba se none sibyo ko twavuze nta nani turagera nani nakino kimwe dufite mumaze kugera hese jeri oya ko biri rese ubu tuvugishije ukuri cyane tugushye twabara amafaranga uvugisha ukuri yakoze ndumwe urugendo ruhire uzahirwe nese ugufashe uriya mwanzuro umwanzuro mfite ngo ntacyeka nshaka umukiriya ko nkubwiye kuzana undi muntu basi mukajya mukora tukagabana urabyanze so wumva nta kindi kintu nakubwira sibyo siko mbona cyo kuba arasuzugura mukobwa mbese turi kuvugana ni ukujya kuri telefone eh nta nubwo nataha se ahubwo ntabwo ndi bukore hejuru y'ikizwe nesu jano utaje utaje gukora anyway so waza kumfata eh plus 250 so so uratashe njye kubitekerezaho nk'uko ubyifuza ngira nzaguha umwanzuro uzagenda aryama icyumweru gitaha dore yo kugenda sebasa mu masegonda make mbere yo kugenda it was a prank niko niyo nawe nagwa bangegera so kristo kumvushije amaraso turebe
Uri kwegereza se kugira ngo nakwica. Nayo. Eh? Reka ndebe. Nayo. Aya ariko ibyo ntago bikura. Sorry. Man, you are very for real. Ntago mbikoze mbishaka ariko birambabaje. Iki se? Pazo mu giti se biratubyita iki? Nade bise ari kuranishije. Pazo. Twavuganye gute? Iki se? Cyaje dukora plaque mutamba twavuganye gute? Se ko nawe wari waje nyine ngo tukore. Nese pazo ari ubukozi wawe. Mbese ngo bakugenda kubategeka wewe mu giti gute? Yuriye. Nese ko havuye ntubibonye. Ese kwari wito cyuko nese kuri bumbagira ibisiga. Oh, shaprank yanjye ntabwo igenze neza guys, ntanubwo arakaye cyane. I thought you will like save the good. Buriya nyine umuntu yakwiyeretse. My prank went wrong for real. At least cyakoze ngo ayinzara. Kambi. Shakira rumuti. Uzi ko njombye biri seriye. Warenye kugufata mu ijosi kuri twara tw'uduce. Mba ndakugize. Tw'uduce. Wow, kuri twara tw'uduce. Mesho. Utwara duce. Ntabwo zaza kwishyura. Kandi njyewe I will make sure. Yeah. Man, ngo ntabwo wagize gute. Oya ariko ntabwo ibyo byo nabishakaga, sibyo? Sorry. Mbere prank ibintu inkore. Shakira umbishije igisebo. Kuko ntabwo nabishakaga ni ukuri. Arimo kurizutura kugira. Sorry. Uri kukibona? Nibyo mwihayerega by'amapuraga azaba ku butaza mu kwita yifuni. Shakira. Sorry. Skunchi izuru biri seri. Tujye gushirisha amagaya rena. Ubu se kugeza iba zero na acting nka bigukora muri izo prank zawe wihaye. Akaba aribwo nkwica. Sorry. Anyway. Ako nza kwishyura. Zibanga man. Ni bimwe yaye. Zuru ranishye. Uba sa umugabo akore umugore prank amumenya amavuta shyushye. Uwa rwagana gariki. Uyajyaga kujya mu biti ava yahiri mangana. Ubu uri kugita mufasha ka video asimba buri. Nese mujye kuba rugiye. Tuvugishije ukuri. Ntabwo nari gukora. Dele. Nukuri. Nese akukorera iki kandi tujye kugurisha. Namukire sahubwo bakoresha. Nese wowe warekeye kandi. Shakire, ni izina ry'Imana uranyangije, mba ndi kokera biri seri ariko. Guys, izuru ryanjye ratoneka ariyo ariko. Iyo mutabizi naho ibyo biba bibaye. Shakire, ibyo byara. Guys, bye. Banshi izuru. Kubera pro. Bazorekera man. Anyway, thank you for watching. Nago, ni ukuri kw'Imana nago nyuzwe. Nza umva kre. No, I promise. Nza gukora prank. Izemo no kubibisebese we ntabwo igenze neza ubona ko birangiye nayo ubundi iki nicyo cyajya gihima abantu bakora za prank so ndajya kwa muganga ndi kokera biri seriye ke ayino reka haje akantu k'inuzi nagwe ngo uvishije amaraso ngo wapi nge nabyumva bye puzzle guys subira mu giti anyway subira mu giti I'm not going to leave you girl really Lily, ugiye wagenda nabi mu No, it was a prank. Ubwo rero naragukoreye. None. Guys, thank you. Ndakaje kwa muganga kwifitisha ino zuru. Nakundi nayo. Kiganiro kizakurikira ni bona afite ibipfuko mu zina.